icyo gihe kera tukiri muri Sunday school nigeze kwandika akaririmbo. Narakakwigishije cyane. Wambwiye kubera ko ashobora ko kari kabi ntabwo nzi. Ayitwa za Makongoro, ayo makorari menshi. Ya Makongoro kwayo. Ni izina ry'ikirungo. Imeze nk'izina ry'ikirungo nka tangawizi. Nka tayari. Ndavuga rero ngiye gusaba Imana kuririmba. Njya ahantu masengesho amara iminsi 3. Harya ntanywa. Nari ndangije primaire icyo gihe. Rero ntago navutse ngenzi kurima nk'uyu nguyu sinavutse ndi muto umenye impano wenda ko mbizi. Navutse nzi ko ntabizi kandi sinari mbizi koko. Rero ni Imana yabimpaye ngenda nkura mbona biraye. Iyo numvisha ka melody shobora no gufata telefone cyangwa ka recording ngahita nigendera mu bindi. Igihe cyose ngatwika ngahita nimanuka. Ngatwika ngahita nimanukira wa mugani wa Rocky turabafana be. Competition yari ihari cyangwa nyine njyewe simbizi ahubwo wowe njyewe naragukunze sibyo ndanagupropose ni wowe nduzi niba hari abandi na competingaga nabo kubera ko swati woshobora kuba rufite n'abandi bagupropose ntabose waje urazi asubiza kandi uvugisha ukuri rwanga ndabivuga nukuri ahantu mbe nabimbwiriye nari mfite katempe so kutamhangira aho kubera ko hari ntago bibaho niba muntu wambere ashobora kuba ari wa muntu wambere mu buzima wateteye aho hantu niwe kwisi ndibaza ko turamutse dukize tukagura indege ntiyavuga ati wankundiye ibintu ntabyo twagiraga ariko nta nibanga ririmo namupropose turi muri taxi. Wow. Twabayeho tumaze kubana twarabyaye tumaze kubyara umwana aragenda atarwaye ubwo buzima tumara imyaka 3 hafi n'amezi 3 ntabwo turabona. Love is about everything. God himself said love is all we need. Twongeye kubakira mu kiganiro Meet the Successor aho duhura n'abantu batandukanye bafite ibintu bagezeho abandi twigiraho ibintu bitandukanye muri career zitandukanye. Rero abantu twasuye no munsi ndagira ngo batwibwire ntekereza ko benshi babazi ndetse hari icyitegererezo bafataho cyane reka batwibwire hanyuma tubamenye tubane tuziranye nkuko bisanzwe ntekereza ko muri bw'enjoying ikiganiro. Cyane nitwa Serugo Ben ndi umugabo ndubatse mfite umugore umwe ari uyu nguyu turi kumwe tukaba dufitanye n'umwana umwe. Nitwa Chance Mbanza n'ibindi yabivuze. Twishimiye kubana namwe muri iki kiganiro. Abantu tubaziho kuririmba cyane bavuga ubutumwa ndetse bikanakora ku mitima ya benshi bakagira ibyo babigiraho. Ndagira ngo niba ndi buhere ko bari bundirimbire nicyo cyambere ariko namwe mukurikiranye ikiganiro ndatekereza ko ari cyo kintu mwansaba cyambere reka tubakire mu ndirimbo imwe hanyuma dukomeze n'ikiganiro cyacu. Wow.
ntekereza ko biri buze kuba ibihe byiza, ndumva turi buze guhindura gahunda ahubwo cyane. Ariko reka baririmbe n'indi ndumva ibintu ari sawa imwe. kwihakanye uburahura bikumusaya, nanjye ndavuga ni Yesu we, iwanjye harahari. Dore isi yarakwihakanye, uburahura bikumusaya, nanjye ndavuga ni Yesu we, iwanjye harahari. Ndakwihaye wese ngunyobore, isi menye ko ndi uwawe, ubona ko nezutse ntuzanyibutse urya musaraba. Amen. Twagiye tubamenya mu ndirimbo zitandukanye, harimo amarira, harimo Yesu arakora, impano y'ubuzima iri hanze vuba aha ngaha, nayo ifite ibintu byinshi iri kugenda ifasha urubyiruko n'abantu bari kuyumva batandukanye. Ndagira ngo mbaze umutware w'urugo mbere ari we mperaho. Ese Ben, wagiraga izihe nzozi mu bwana bwawe? Ese wamenye gute ko ufite impano yo kuririmba? Ni ryari wabimenye? Murakoze cyane. Nabimenye nko mu bihumbi bibiri, hagati yo mu bihumbi bibiri na rimwe urebye, cyangwa na kabiri. Twari dutuye i Bujumbura icyo gihe, ariko kera tukiba ahantu twari dutuye twavukiye muri Congo, njyewe navukiye muri Congo. Ntabwo gusa navuyeyo ndi mukuru cyane, ariko navuyeyo nkiri muto. Icyo gihe kera tukiri muri Sunday School nigeze kwandika akaririmbo. Narakakwigishije cyane. Wambwiye kubera ko ashobora kuba kari kabi. Narakanditse kubera ko icyo gihe twumvaga indirimbo cyane cyane iwacu bakundaga gucuranga indirimbo z'Abatanzania z'igiswahili z'amakorali ya kera yo muri Tanzania, yitwa za Kaminura, ayitwa za Makongoro, ayo makorali menshi. Makongoro kwaye Makongoro yagiraga n'izina ry'ikirungo. Imeze nk'izina ry'ikirungo nka tangawizi, nka tayari. Sukumawe. Icyo gihe ngira ngo hari Makongoro ya mbere n'iya kabiri, simbyibuka, nari mutoya, ariko ntitwari tuzi mu bwenge bwacu, ntitwari tuzi, twari abana, ntitwari tuzi ko indirimbo tujya twumva baririmba, ntabwo twari tuzi ko ari abantu bicara bakazandika. Ngira ngo hari twatekereza ko ari nk'abamarayika bazimanura zikaza zikagera mu bantu, nyine sinzi ukuntu bazigishaga abantu. Noneho rimwe nza gufatwa, sinamenye ibintu byamfashe, nyine nari mutoya, ntangira kwandika akaririmbo. Ndandika akaririmbo, ndanagashakira melody, ndangije. Ariko icyo gihe hari umwana, ni data wacu, ni murumuna wa papa gutyo muri famiye. Noneho ariko ari umwana mutoya tungana, ngira ngo ndanamurutaho gato. Arambona ndimo nandika iyo ndirimbo, ndimo nshaka na melody. Arangije ngeze mu bana muri Sunday School ntangiye kukabigisha, ahita ahaguruka aravuga ati iyi ntabwo ari indirimbo, njye nyine namwibone yarimo iPhone wenyine. Bivuga ngo ntitwari tuzi ko kwandika indirimbo zandikwa n'abantu.
icyo gihe ariko icyo gihe ntabwo nahise menya mu by'ukuri ko mfite impano yo kwandika kuko nari mutoya. Iyo ndirimbo of course barayanze ariko nayo ntiyari nziza cyane reka bayange nayo niko yari imeze. Noneho ngeze i Bujumbura rero nibwo nko mu 2001 nibwo twatangiye kuririmba ahantu muri Methodiste. Nibwo twanditse rero indirimbo nyinshi twagiraga na timu y'abantu twicara tugakompoza indirimbo. Niba hariho nk'umuntu wanditse indirimbo tukicara turi groupe y'abantu tukashaka melody, cyangwa yaba nta muntu wayanditse tukicara turi twese n'ubundi nyine tugafata Bibiliya tugasoma tukandika amagambo tukanashaka na melody. Icyo gihe wenda nibwo navuga ko namenye ko mfite impano wenda yo kwandika indirimbo cyangwa kuririmba. Chance reka tumubaze nawe kuko ari mu bantu nabonye bagira courage kabisa. Kandi hari igihe kimwe hari igitaramo kigeze kuba cya Alarme kuko cyane niho tubazi mbere, mbona uburyo afite courage n'imbaraga cyane ari gukora ibintu ndavuga ati wow, uyu muntu nanjye nakabaye ndeba umutambukanyi ufite courage nk'izi. Ndagira mbabazi mwibwe byagenze bite, mwamenye ryari ko mufite irampano? Ni amahirwe noneho mwahuye muhwanye haba groupe nziza, ese mwe mwabimenye ryari? Murakoze cyane, mu by'ukuri mvugishije ukuri njye ntabwo nari mbizi nari wa muntu uririmba nabi bishoboka. Wa mundi nigeze kuririmba nabi umunsi umwe bamvana mu bandi banshyira hano ku ruhande barambwira ati bose wowe ntabwo byavamo, shaka ikindi kintu wakora. Ningira inama yuko nzajya nyine nshaka dance muri korali muri Alarme kandi ngo ndari mutoya kuko rero Alarme yakuriye mu rugo. Abakuru banjye ni nkaho bari mu bantu bayitangije, isa nkaho barepeteraga mu rugo, bataramiraga mu rugo iwacu, bisa nkaho igenda kurira mu rugo. Nanjye nyine nsa n'umuntu ujyamo. Grand frère wanjye yitwa muri Sweden yitwa Pastor Ivan, niwe wari conducteur icyo gihe. Arambwira yumvisha indirimbo aravuga ati kabisa wowe sinzano wavuye kuko iwacu twese turi abana 8 wacu ngende wa 7 na mama wanjye yandushaga kabati wowe sinzi kubya kugenda kandi bose barafite impano kuririmba ariko wowe byagenze bite. None rero ntago inama nakugira shaka ikindi kora ntago byavamo. Ndavuga ko yamva muri korali basireka mama aramwinginga ku ruhande arambwira ati reka ntabwo muri korali ati nge ntabwo nta sentiment ngira nse nkuma ko mutazi kuririmba shaka dance tu unagira kurashe zo kubyina tu nazigiraga kuba kera ntangira kuba umuntu nyine wo kubashaka rero mbashakira dance kuko nagiye mu umwana mutoya najya mbyina cyane mu rusengero abantu bagashimishwa byibona n'ukuntu babona mbyina n'ukuntu ngana mu bandi bantu bari bakuru. Bigaza ndavuga ntero ibintu ndabikunda kandi sinzakomeza kubyina nabyo ndimo ndabyinira Imana ariko nzagira aho ngaho mu muntu mukuru nkumva nyine bizagira aho ngaho tubyanga byo kunda birangire. Ndavuga rero ngiye gusaba Imana kuririmba njya ahantu masengesho amana iminsi 3 harya ntanywa nari ndangije primaire icyo gihe harya ntanywa Nyamirambo va mu rugo ngenda Nyamirambo ndibuka ko nagiye n'amaguru ko icyo gihe nta n'amafaranga umuntu yagiraga nabwiye muri ngiye gusenga ntibamenye niho ngiye gusengera ko habaga ahantu hari icyumba Alarme yasengeragamo tutanyimye Nyamirambo mara iminsi 3 ntajya ntanywa ndaga Imana ibintu bibiri kandi kumye kuririmba byo riri kuki wacu bose babizi n'icyo utabizi kubera iki ngiye ntabizi sindi wawe kubera iki ngiye ari ngi wabo ntabizi nandi shaka kubimenya. Ndavanda iminsi 3 ishize ndavamo ndasenga ndabwira Imana ndashaka ikimenyetso ibintu bibiri mbwira ngo urayimpaye cyane ntayo mpaye nasanga ntayo mpaye ndabivamo nshaka ibindi bintu uzakora wenda usanga gucuruza ibintu byanjye ngiye gutinda tuyikundera oya wasanga wenda nko gukora nk'ubuyede byari Imana wese sha agira ngo kuba Imana buri murimo wose mwiza buri impano Imana nimba wowe hawe n'Imana hari umuntu ukora ubuyede atarabwize ukora n'impano kabisa kandi akabukora neza kuko nababwize ubuyede se barabwiga ndabizi se harya ukunda Bose ubu ngo fatira remote uyinzanira hano ubwo no ubuyede akora mu utabikora kandi usanga ubyige se. Sawa sorry mugarara urumva ndavuga nti ndagiye muri korali hari repetition mose ari mercredi
umva nagiye dimanche lundi ndibaza ngaruka mercredi ngezeyo ndababwira ningere muri repetition ubundi gusenga aya nyuma ngiye gutaha ningere muri repetition bakavuga ngo hagire umuntu utara chorus tata nitanguza ngatera ngiye nyine ndagatera rimwe kuko nararimbaga mu byo ndi mu bantu benshi nkatamba rushije nkatamba kuru bagata baseka repetition irangiye bakenda kumvana bakacara ku ruhande indirimbo ndatantera indirimbo niba tanseka ndamye ko ansubisha kandi banseka ndamye ko byanze shaka ibintu nkora tagiye muri repetition nagiye ko noneho hayobora umugabo witwa Alex Nongora twabana icyo gihe aravuga ngo asigaye muri Umuholandi aravuga ati abonye natavuga yayoye ati ndabona ati dufite umuntu yagiraga ipindi cyane aserereza abantu dufite umuhanuzi uvuye mu masengesho ataza no kutubwira ikintu Imana yavuze umva tangira gutitira karabaye tu ndatitira atavuga ngo no rero ngo nta wundi muntu utari korasi ngo ni utari korasi ko tujye gusenga ngo twumve ikintu Imana ngamubwiye ngo nasabije amaturarimo icyo gihe ntari ndirimbo harahagaze undi ndirimbo ngo tuzabakore ya ngoma hari kera tuzabakore ya ngoma ibiba gutyo ndayitera numva ntibasetse ariko umutima urambwira ati buriya banze guseka umuntu uvuye mu masengesho noneho mimawe umva yatakwati ntago byavamo ajya avugisha ukuri buriya cyane avuga ati umva shaka ibindi ko ntago byavamo atagukeneye ibishoboka ntago byavamo noneho mva ntibasetse n'abantu bari abantu batinye kuko mvuye amasengesho ndasubiyemo umva naragateye nakarangiza nk'inshuro 100 nubwo ndebe ko byibura 100 nakabije ariko nate nk'inshuro 10 kugira ndebe byibura ko urubuze 100 amasaha bisaba kuba yararangiye nk'inshuro nyinshi ndebe ko bari buseke mva ntibasetse ko ndavuga nti buriya amasaha Imana asubije ni ukuri kuva icyo gihe sinibuka umwaka neza birakomeza hashira igihe gitoya baza kumpa indirimbo yitwa mu gitabo Iswahili yitwa Heri Alice niyo nateye mbere mu rusengero ndabyibuka nana nayitere hari Imana tugikondo Heri Alice yo ndiba nararirimbye bwa mbere mimara acuranga sinyari ya mbere ashira ndi kuyumva acuranga kabiri irashira nane gufata ndi gutitira gusa ya gatatu irashira noneho mbona avuye hara ku ruhande araza kubuti nko kora mugongo ngo muri turi kumwe nuko yambwiye abatakatu kaniyo here tubyaka byako ni hahandi hanje nandi bacicira ako nateye rimwe naho bwo bwose bwashiriye ibyakurikiye sinage mbimenye nanu iyo ndebye hano narindi sinjamenye ko mbizi cyane ntabwo ndabonishira mu bantu babizi cyane ako naho nahereye mvuga ngo Imana yaransubije rero ntago navutse ngenzi kuri mahuye ngo sinavutse ndi muto umenye impano wenda ko mbizi navutse nzi ko ntabizi kandi sinari mbizi koko rero ni Imana yabimpaye ngenda nkura mbona biraje ntekereza ko ikintu cyo kumenya impano ni ikintu kigoye urubyiruko cyane kuko hari benshi batarasobanukirwa impano zabo ndetse bikanabagora kuko iyo umuntu amenya impano ye biroroha mu rugendo rwe ni iyihe nzira nziza mubona umuntu ashobora kumenyamo impano wenda wowe wagize amahirwe uyimenya unyuze mu masengesho Imana irayiguhereza se ni iyihe nzira nziza ubona umuntu ashobora kumenyamo impano yiwe ngewe ko mbyumva wenda abantu bashobora kubyumva ku gutandukanye uko nge mbifata nuko mbyumva numva wakubaza ngo niki kintu mu buzima uramutse upfuye abantu bari hejuru ya cercle yawe bakwifuza kuba kuvugaho niki ukunda gufasha abarwayi uri umuririmbyi mwiza uri umunyamasengesho wari ikintu bakuvuga wapfuye ntekeza ko ari impano yawe cyangwa ikintu wicara ukumva uramukunda kumva uragikunda ukumva gikamamo nijoro ukumva ukumva mu gihe udasanze Imana bikwereka impano yawe ko bati ikintu ndagikunda wavuga ngo eske napfuye niki nakwifuza ko bamvugaho wowe ubibona ute ngira ngo aho ngaho ni naho habaho ikibazo kinini gituma abantu batabasha kwachivinga ibyo bagomba kwachivinga kubera iki kubera ko iyo umuntu atara identifying wenyine ngo amenye talents ze zimurimo cyangwa ibintu ari gifted muri byo icyo gihe nta kintu ashobora kwachivinga yakora ibindi bintu ariko bitari muri purpose ye cyangwa se impamvu yo kubaho kwe aho ngaho habaho ikibazo hari umuntu wigeze kumbwira n'inshuti yanjye arambwira ngo we ngo kugeza ubu ngo ntaramenya ngo impano ye kandi n'umuntu umaze imyaka myinshi tubana dusengana ntaramenya impano ye
nahise mbwira niba utaramenya impano yawe tukaba tumaze imyaka ingana gutyo utaramenya ahantu fitinga muri ministry, ubwo twari muri domaine nyine yo muri ministry gutyo, niba utaramenya ahantu fitinga muri ministry then you are doing nothing, nta kintu urimo gukora, kubera ko Imana yaduhaye mission ariko inaduha talents cyangwa se gifts zidufasha kugira ngo tubashe kwachivinga kugera kwa accomplishing nyine ya mission. Rero niba wowe utaramenya rero talents zawe then you are not going to achieve, ntabwo uzagera kuri biri Imana yaguhitiyemo. Aho ngaho naho hariho ikibazo ubundi. Ariko uburyo ntekereza njyewe umuntu ashobora kumenyamo talents ze, icyambere ureba mu buzima umuntu agenda agira ikintu ashoboye gukora. Kera najya mbona ngira data wacu, kera ndi muto kabisa, ndi umwana muto muri Kongo, yakundaga kugura iradiyo yagira akabazo agahita ajya gushaka amaturnevis, sinzi ahantu yakuraga amaturnevis, agahita atangira agafungura akareba, ngira ngo nakurikira iyi video azabyibuka ndabizi, agahita afungura akareba buri kantu kose agateknika iradiyo mu kanya ikaba iravuze, niba yari yapfuye cyangwa niba byari byagenze tarabyize ya Oncle Major. Yero mbese wabonaga kabisa nk'ibyo bintu byo kurepara utuntu, wabonaga ari nk'ibintu bye aramusagiye nko ubu nyine yaza kugira nk'amahirwe wenda akaza kubyiga ibyo ngibyo, yari kuzaba nk'umuntu ukanika amateleviziyo, amakompiyuta yapfuye, ibiki bino bintu byose biri electronique. Urumva ngenda mwibuka muri ibyo bende umwana muto wabikora gutyo. Hari ikintu rero umuntu wese ubaho muzima, hari ikintu ashoboye gukora mu buzima, hari ikintu aba ashoboye gukora. Rero icyo kintu ashoboye gukora ahanini niyo mpano ye, ibindi byo ni skills, ibindi bintu wumva bikubamwo, kandi uramutse unabishoyeho amaboko ukabikora urabitunganya. Hari umuntu ujya ukora ikintu ukabona yagitunganyije pe, yagikoze mu buryo buri perfect. Rero icyo kintu rero icyo ntekereza ni umuntu, ni ikintu wumva kikubamo ukunda kandi ujya unakora ukabona ugikoze neza. Naho ngaho niho umuntu ashobora kumenyera impano ye, niko ntekereza njyewe. Tubamenyereye cyane muri nyuma yo kubana mufite group muraririmba, ese ubundi guhimba mubigenza mute? Ninde wandika? nanditse indirimbo 3 mu buzima, nazo babaye mbi ko ntago mwazimenya ukuri, ariko bene wanditse indirimbo se nari nzimo imwe nayo n'abantu bayizi buriya ntabwo niwo yizire ko nayo kubwiye twarayiririmbye nyine ntiyacamo, ariko muri niwo wandika zimanuka gute muri mu gitaramo hano. Murakoze cyane. Njyewe nkunda maze kwandika indirimbo nyinshi, nuko gusa ntabaye nyine wayize imbere ngo mbe narakoze nk'urutonde, wenda nzagera n'igihe nshaje wenda nzajya mvuga ngo nanditse indirimbo wenda 100 cyangwa 200 cyangwa 1000, ariko maze kwandika indirimbo nyinshi pe. Rero hari uburyo butandukanye abantu bandika indirimbo, wenda barimo no gukurikirana iyi video. Hari uburyo buri wese aba afite uburyo agiramo inspiration agatangira kwandika indirimbo, ariko njyewe nk'uburyo bwanjye bikora ntabwo ari ko bwahoze. Uburyo natangiye si ko ubu nkibikora. Hari ukuntu impano y'umuntu agenda yikoresha igenda yaguka, kandi unabitangira bigoye, ariko uko iminsi igenda ishira ubikora ukagenda noneho ubikora mu buryo bukoroheye, cyane cyane ko n'ubu ngubu tuba dufite nyine facilities, reka mvuge gutyo, hari ibintu bidufasha. Hakera nandika iyo ndirimbo bwa mbere nababwiye kwari gushaka melody nkayisubiramo inshuro nyinshi kugira ngo igende yifixe hara ku bwonko, ku buryo ntare buyibagirwe bukeye bwaho, kubera ko nta telefone ndabaga mfite icyo gihe ngo na recordinga wenda melody, sibyo. Ariko ubu ngubu iyo numvisha ka melody shobora no gufata telefone cyangwa ka recordinga ngahita nigendera mu bindi. Igihe cyose ngatwika ngahita nimanuka, ngatwika ngahita nimanukira wa mugani wa Rocky
bakitura umufana turi abafana be turi abafana be dukunda gukurikira amafilime ye bikadufasha ubu nyine nanivuze rero ko ubu ngubu hariho ama facilities biba byoroshye ariko uburyo ngiye mbikora ubu ngubu mbivuge wenda ubu ngubu hari igihe inspiration ziza wenda ndimo nko gusoma ijambo ry'Imana Bibiliya cyangwa n'ikindi gitabo cyari cyo cyose gishobora kunyanspiring ndimo kugisoma nkumva ngize inspiration y'amagambo runaka nkaba nafata nyine ahantu nkayandika hanyuma ubwo ni uburyo bumwe hari ubundi buryo nshobora kuba nicaye nko mu iteraniro turi mu materaniro noneho niba hari ubwiriza akabwiriza numva amagambo nkozeho nkumva ama inspiration araje ibyo nabyo birashoboka hari n'ubundi buryo noneho busigaye bumbaho turi kuri stage turimo kuririmba turi nko muri worship nkumva ndi muri worship nkumva nk'amagambo amanutse nkumva n'akamelodi karaje nkumva nahita nkaririmba ako kanya iyo mvuye kuri stage rero akenshi kubera ko aho nkorera ari kuri church akenshi mva kuri stage iyo numvishe melody yaje iyo tuvuye kuri stage mpita manuka nkafungura muri office yanjye nkafata telefone nka recording ibintu numvishe hanyuma nkisubirira mu materaniro icyo gihe rero mba nshobora kugaruka nyuma nkongera nkabyumva nkabisubiramo nkagenda noneho mbikora mu buryo bwiza nkabishira no muri ritme nkabiha nyine melody nziza bigakunda nubwo buryo bubaho sindarota indirimbo mvuge wenda ngo nayirose nijoro ndyamye ariko nanjye nigeze menya kwirota rimwe ariko ndayibagirwa nicyo kibazo ndayirota kabisa melody melody iraza ndayirota ariko guca mu gitondo nkumva ndimo ndibuka agace gato birambabaza cyane ariko ngira ngo iyo mbyuke nyine icyo gihe nabwo nkayirecordinga byari kuba byiza ariko uburyo ngiye njyamba mu ariko ntekereza ko ubundi baravuga ngo practice makes perfect bakavuga ati mu mpano kugira ngo ikure hari ibyo umuntu akora chance menye uri conductrice wa rame cyangwa uriwa byaje bite kugira ngo uve kuri cya cyiciro uzigere kuri etape ni story ndende kabisa ni birebire nanjye sinzi uko byagenze icyo gihe urumva ko indirimbo ya mbere nakuye nateye mu rusengero icyo gihe yagize n'imbaraga nyinshi zikomeye ya ndirimbo inakunzwe abantu bakunda bazi igira imbaraga kabisa yiririmba naho byahereye yagize imbaraga yiririmba gato umunyamakuru gato ntacyo Yesu ni wimbo na raha yangu nitamsifu hata milele nani atamwona uko mbinguni Yesu ni wangu nami ni wake niyo ngiye akora afite ibitaro byinshi refre hama sinzi ko byagenze bizamuka gato ntere ya kabiri ntere ya gatatu none bigeze aho ngaho umunsi umwe mukuru wanjye ari wari connected icyo gihe ararongorwa arabyara abyaye twagiraga uwo grafane yarabanje yagiye uwo musista aramusimbura amusimbuye arabyara abyaye habaga mu conducteur umwe gusa cyangwa conductrice umwe atabura umva arabyara ntiyaza muri repetition nisanga ndi muri repetition n'abandi bantu nk'abangaye turarebana none yarambye ati wowe haguruka none barabato undi bishaka haguruka utuvanga vange tutahe ndahaguruka dupfunyikire dutahe wito bimanukira umva dupfunyikire dutahe ndahaguruka ndabikoze bwa mbere bukeye bwaho numva umuntu wari ubyaye afite nka 3 mois ataraza mbikora bwa kabiri gatatu kane aramata sabwo wabona ko twamwibagiwe aje asanga umva yavuyeho kera njya musimbuye arafatika umva komereza aho ngaho
icyo gihe hari nko muri barangowe 2007 ubu icyo gihe yabyara kuva 2008 kugeza uyu munsi njye kiriwe. Ben, hari ikintu urubyiruko muri ino minsi ruri gutinya ruri gutinya gushaka abantu bazi kuririmba cyane kuko hari ibintu ari ibintu bimwe baba bavuga ati ntawamenya niba turi 10 cyangwa turi 20 bari gukurikirana kugira ngo uriya muntu tube twamugeraho. Hakaba n'ibindi, hari ibintu byinshi. Ese wowe byagenze bite? Ubundi competition yari ihari cyangwa nyine njyewe simbizi, ahubwo wowe njyewe naragukunze, sibyo? Ndanagupropoza, ni wowe nduzi niba hari abandi na competingaga nabo, kubera ko swati wowe ushobora kuba ufite n'abandi bagupropose. Ntabuze waje ubazi ugasubiza kandi uvugisha ukuri rwanga ndabivuga byose. Ariko reka duhere, reka wabivuga. Icyo nzi njyewe nuko hariho abantu yigeze kuba muri relationship nabo, ariko nyine kwa kundi umuntu ashobora kuba engaged bwaca nyine ntibikomezanye bitewe n'impamvu runaka. Abo ngabo bo ndabizi ko yigeze yinjira mu relationships gutyo, ariko igihe cyanjye naje shobora kuba nta muntu twakompetinga, ahubwo njyewe naraje mu gihe cyiza, noneho Imana yakuyeho aba-competitors kugira ngo mpite nyine ntsindira nyine. Reka nawe tubwire byagenze bite? Barakuntu byagenze Rata nta nubwo yavuze nabi cyane ni nkabyo. Ntabwo en fait yaje hari abandi babitekereza babimbwira, ariko nyiragererwa amahirwe ko bitakunze nabo ntashoboye kubemera. Cyangwa naje mbarenze ese wari ufite iki? Ako sinzi ukuntu byagenze. Ni blague umeze ntabwo ari kuko yari ameze ubu nashyizeho mayoneze yishyiraho n'ibiki byose, yari avuye mu Mutara, umva ukuntu yari ameze yabisekeje. Mutara se babaho nabi? Oya, anywa amata. Ngiki Urumva hariho abandi benshi twari tunaziranye cyane bampopoza, ariko ntago numvaga nta nyine njye bitari gufatamo cyane. Umva rero aza mu gihe nabo bahari, ariko nta batinzeho cyane, nta bahaye urukundo rwanjye. Noneho mubonye rero njye numva rwose byavamo. Akajambo yavuze kagukuye mu byawe nta kose ni Imana yabikoze, kuko ahantu yarabimbwiriye hari pe. Ikibazo ni ijambo, ahubwo n'ijambo. Ahubwo rero reka tubwire urubyiruko gutya, ibyo mpitamo kubwira urubyiruko. Umuntu wawe ntabwo bisaba ko kujyana muri hoteli runaka bakubwira ati kabisa Ivan abanza kwemeza kugura inkoko nk'eshatu, ashiho n'ibindi bintu byinshi cyane, bagukomeza ko afite amafaranga kugira ngo mwemere. Umuntu wawe ntaho abiva, ni ukuri ahantu mbe nabimbwiriye. Nari mfite katari mpese ko butamuhangira aho, kubera ko hari ntago bibaho. Niba umuntu wa mbere ashobora kuba ari wa muntu wa mbere mu buzima wateteye aho hantu, niwe ku isi twakomeje Ben, wateteye aho hantu, kubera ko abantu bose ntabwo wese agenda agira umwihariko. Ako sinamurenganya kubera ko nta wundi muntu yaraterese, ntabyo yarazi. Oya, ntazi nabo byabivugiye. Oya, nagomba kuza mfite umwihariko wanjye kugira ngo nanagutware, kubera ko abandi bakoresheje wenda ibindi byabo, njye nkoresha indi technique nyine baba batazi. Technique y'umuntu afite ukuntu yakubise imibare, sibyo? Technique y'umuntu. Urumva rero hari umuntu ushobora gutinya nkawe, yari usanzwe ari umuririmbyi wenda, abantu benshi nuko twagiye nyine mu Kigali ni byiza, atuye i Kigali birumvikana, arimo aranabitsindagira. Mba mu Mutara, ariko nabaga mu Mutara nanjye mu buryo bw'akazi, ariko nabaga i Kigali, ubyibuke. Rero hari igihe umuntu nk'uwo nguwo nkanjye sinavuga ngo nari kumutinya, kubera ko namwumviraga nawe ndimufitiye urukundo, nari mukunze.
kandi umuntu wamaze kuza muri wowe, reka mvuge iyo umuntu yakunze umuntu uba umufitiye gusa ni positive feelings. Wumva umuntu iyo yamaze kugera mu marangamutima yawe ukumva wamukunze, nta n'impamvu uba ugomba kwitinya kubera iki. Niba muri wowe amarangamutima yawe yamukunze ugomba gutera intambwe ukagira ikintu ukora. Naho ibindi byo uburyo Imana ihuza abantu ni uburyo bwayo niyo ibizi yonyine. Uretse ko wenda nanjye ntari ncupiye, ntabwo navuga ngo nanjye nari ncupiye ku buryo atari kunyemera. Aya gusa yarandushije umujyi, yarandushije ubusitani, njye nta bantu bari banzi, ariko nanjye nari umuntu uri aho ngaho wihagazeho umuntu atapfa kwanduriza ishati uko yumva. Ndashaka ngo tugwe ku ijambo rimwe rizima tubwire abantu badukurikiye, tubwire urubyiruko. Reka mbaho urugero. Nari umukobwa, ntabwo twari iwacu twari abakene cyane, ntabwo tuba dukize cyane. Nari umukobwa, nari mfite imodoka ntwara ndi umukobwa. Ubwo nubwo ndi kubahereza si uko nshaka kubabwira ko natwaye imodoka kuko n'ubu wenda ntashaka kuba, ariko nari mfite imodoka ntwara ndi umukobwa. Mfite akazi ntikari kanini cyane, ariko kare gato ko kanjye, ari njye kareba njyenyine, nta kindi contribution ntanga muri famille. Urumva rero ko umukobwa icyo gihe nko muri 2011 umukobwa witwara, wambara neza, ugira gute, numva nta kibazo. Hakuno abantu bahita baguklasa kuko bagutazwa n'umuhungu nawe ufite byibura ibintu bineze byawe. Nawe witwara, ugira gute, ufite inzu aho ngaho. Ibyo rero ntabwo bivuga ko ari byo Imana kwandika. Nta nubwo ugomba kubigenderaho cyane kugira ngo uhitamo uwo uzashakana. Ushobora gusanga wa muntu wawe nubwo witwara, nubwo ufite amafaranga, nubwo usa neza, ufite wa muntu ugomba kuvahe. Cya cyaro cya nyuma, mutara blague, mutara hari umujyi. Ndi kuvuga mutara hari umujyi, twataraga blague. Mutara hari umujyi. Hari cyaro kimwe kibaho, wundi we unakora n'ubuye twavugaga. Cuko wenda ari kaza gasuzuguritse, ako wa muntu nyine ubona uciritse cyane, ashobora kubera umugabo bitewe n'ikimana ashaka kubahuriza mwembi. Rero ntabwo ugomba guhitamo umugabo bitewe no kubona class urimo, cyangwa wenda ubona nawe class arimo, agomba gushaka kuvuga Imana ntaganyirije nende. Kuko ndibaza wenda ko icyo gihe mpubuka ngafata nateswa na mungu afite amafaranga cyane, batatu wenda no muri bihugu batuye mu bihugu biteye imbere, abandi ba hano bafite amafaranga, n'abafite amazu, bafite bitwara, twabona tugiye nko kujya muri nko mu rwego rumwe. Nkumva mungu tubana eske niwe Imana amaye bizavamo. Mbonye Ben ndavuga nti kabisa ntabwo turi kumusebyera hano, ariko yaje nyine agize yananutse ukuntu nyine yambara amapantaro amwe hano bacanga. Ariko niyo twambaraga icyo gihe nta kibazo. Nose ubungubu ureba amapantaro dusigaye twambara banzu buretse buriya rero umuntu ashobora kugira gutaking advantage mu guceceka kwawe agahita agusebya bigakunda. Icyo mbwira abantu nanze ko akomeza kubera ko yaragiye kurengera. Okay. Icyo gihe buretse ni 2000 kangahe? 2010 siko twamenyera. 2010. Rero 2010 twese twari tucyambara aya mapantaro avanga utari mato bisanzwe, yageranga akagira twese niko byari bimeze n'ubungu. Urumva nono aya mapantaro adufitinze agize gute n'uducupa n'ibiki ibi byose ubona bijeje ubundi nuko. Okay, sawa. Niyo mpamvu rero ntundenganye nkaho nari meze mu buryo butandukanye n'abandi. Nimeze nk'abantu. Icyo ndashaka kubwira abantu, ntago ntukishire muri class ko class urimo ari igomba ko umugabo ushaka ari arimo. Icyo kandi cyo gikunda abantu ko benshi bakunda kubikora, kuko bazi ngo hari umukobwa ngiwe nzi yaravuze ngo sinshaka kurongorwa n'umuhungu udafite inzu ye kandi muri Kigali. Apana inzu handi muri Kigali, ntunajye kure ngo mu nkengero Kigali, oya ni Kigali. Cya kabiri udafite imodoka ye kandi nzahagera hangurira yanjye ngomba kubyo. Iyo condition ntago ari condition ntekereza y'Imana mu byukuri, ntago condition y'Imana. Urumva nje navuze nkeneye umugabo cya mbere ukijijwe, niyo condition nari mfite. Ukijijwe, cya kabiri Imana ningirira neza, ikanka umugabo duhuje Imana izabingirira neza. Kuko hari ibyo navuga nanjye nkavuga ntiburiya ndabangerageje Imana. Niba umugabo uzi kuririmba, uzi gucuranga, uzi guhimba indirimbo,
mva nani Imana nayigerageje mpuzamukura he umukristo uzi kuririmba sinzamubona aho ndavuga nti Imana uzampa umugabo byibura uzampa uburenganzira bwo gukorera nkuko numva nshaka sinzava mu gihe hanga nawe agiye hanga oya ko iyo umugabo agiye nawe akajya hanga byanga byakunda ugomba gukurikira nibwo yavuga ngo ari mukaba ugomba gukurikira rero bisaba ko usenga Imana kugira ngo guhe umuntu muhuje urugendo rumwe Imana mbonye Ben sinitaye ngo Ben ngo avuka he ngo ataha he ngo agera batenga amazate sinabyitayeho nafate uyu ni Imana yampaye urumva ibintu byose nca bugufi y'abantu nkavuga nti yambye ati ukora ibi nkavuga uri umusware dukora ibi nta kibazo nca bugufi ngenda umva mbona ukabso Imana yampaye nasabye rero abakobwa benshi ntibakagenda mu kintu cyo kuvuga ngo ngomba gushaka umugabo umeze utya kundi cyo si ibintu kuko ibintu ndahamye ko uko twakoze uko tumeze siko tumeze ubu ngubu kandi twacyagera n'ahandi ibintu mubonye atari byo ko ndibaza ko turamutse dukize tukagura indege ntiyavuga ati wankundiye ibintu ntabyo twagiraga twakoze uko ntabyo dufite sibyo ntiyavuga ati ndabizi wankundiye ibintu oya ntiyabivuga kandi nanjye ntiyankundiye ibintu kurangira nubwo nari mfite iyo modoka ari iya mama ntabwo ari iyanjye so babonaga nyine ndi munganye ngiye katama mu mujyi ariko ntiyari iyanjye ko naje ngo ndayisiga naho ndaba ibintu dushatse turi kumwe twembi nibyo bizatugira akamaro cyane kuruta ibintu wenda mvuye mu rugo mvuga ngo gushakisha ibintu ku mugabo wow Ben muhura bwa mbere mwahuriye hehe wamubonye gute namusanze iwabo mu rugo duhura bwa mbere naho namumenyeye nyine iwabo bwa mbere gutya duhura nagiye iwabo mu rugo ndarayo kuva mwari musanzwe muziranye imiryango yacu yari iziranye noneho njyayo ngiye kubasura iwabo mu rugo ngezeyo ndarayo birumvikana narababonye bose bo n'abavandimwe be ariko nta kintu cyaje ndumva bitaragoranye cyane mbese hari akantu ugeze avuga kare ngo ahantu wamuporoporeje wabimubwiriye he cyangwa havuge niwe wabizanye ariko nta n'ibanga ririmo namuporoporeje turi muri taxi wow ariko aho ni sawa kandi muri taxi nk'uko mubizi nta mucoma ubuhari uburyo wavuga ngo hari inkoko hariya barimo gutunganya mu modoka turi twembi twicaranye mu modoka kandi imodoka yuzuyemo n'abandi bantu kandi yarafatiranye umva uzi ko imodoka yagiye Burundi twari tugiye Bujumbura mu mujyi ngo turangire ikinyarwanda kitarashira azi ko dufite urugendo rw'amasaha make tugiye Bujumbura nyine ndamupima ndamureba reka mukubita ijambo hanga kandi ndabizi ko riramurusha imbaraga chance ni iki kintu nyuma yo kubana kijya kikwenspira kuri ujye umwigira ukavuga ati wow I'm lucky Ben ni umuntu ndamukunda ni kimwe cya kabiri agira karaktere nkunda ni umukristo agira karaktere nkunda Ben cyo umuntu wihutira avuga ngo wahubuka avuga ati ibi byose abigenza gahoro tujye rero kandi nkakunda ko nyorohera twa turi mu byiza twa turi mu bibi Ben agenda byose bigenza gahoro wow hari story umuntu aba afite ishobora kubera isomo undi muntu runaka ese ni inspiring story ishobora wowe igigutacinga ukavuga ati mana iyi nzira naciyemo wangiriye neza uhora ushima buri muntu wese afite amateka ye yihariye akavuga ati aya mateka kabisa mana nzayabwira n'abandi bakomere nibagera ahantu bananiwe Ben ni story ijya reka mpere kuri chance ndaza kuri Ben inyuma nta kibazo babahaye story njye numva ntazibagirwa cyangwa nabwira umuntu akamukomeza ni story ubuzima bwacu uko twabayeho tumaze kubana twarabyaye tumaze kubyara umwana aragenda atarwaye ubwo buzima tumara imyaka 3 hafi n'amezi 3 ntabwo turabona ubwo buzima bw'iyo myaka urugo rwigeze umwana kandi umwana wanjye yagiye papa wadahari
apfira mu nzu papa adahari muryamishije ndi kure usanga byarangiye papa adahari kumubwira kumwumvisha umfasha hari n'umugabo uza akavuga ati gute umwana yagiye pfuye gute wenda n'uburangare cyangwa wenda byabaye iki ariko byose ibyo yagendeyeho iyo myaka 3 hari n'abandi bagabo bashaka kuvuga ati imyaka 3 kuki utongera gusama banjye ngiye kuburyo niyaranje kabisa cyangwa muhore mufite stress cyangwa muhoremo ahora gushiraho amagambo mabi ahora muhore mupfa ubusa suko byagenze ahubwo yahoraga nyorohera mu buzima bwose kamutihangane bizakunda ihangane bizakunda nk'ako gashira nkumva cyize intege kurushaho ihangane rimwe nasanga nacize intege nkambone ihangane uko twahoraga mu zo kwihanganirana iyo story rero iyo uwo mwanya wose twagiyemo icyo gihe cyose twagiye tunyuramo twabaye mu buzima ntatekeza ko bizagenda ko mu by'ukuri twabayeho nk'ukuntu tumeze ubu nyine tumufite turaza tugaseka tukavugana rimwe wabona umwe yababaye ukageza kumwe ariko ubona ntago byabaye itandukaniro cyane niko tumaze kumubona nuko yafata gitari tukaririmba tukaryama nkuko tubigenza ubu ngubu urumva rero uwo mugabo wankora ibyo bintu ntacyo navungaye nacyo cya kabiri abantu bose bari mu bibazo aho tubwira umuntu wese ufite ikibazo nk'icyo ngicyo cyangwa kirenze icyo cyangwa kiri munsi y'icyo ngicyo ntabwo gushihurana ari wo muti w'ikibazo ahubwo kwihanganirana niwo muti w'ikibazo. Ben, niyo story ishobora kwinspira urubyiruko, ishobora kwinspira urugo, ingo nyinshi zitandukanye ziri hanze. Hari ikintu avuze, hari abantu bahura n'ikibazo runaka bikababera inzira nziza yo gutandukana. Ese wowe niyo story hariyo chance avuze ni bimeze bite? Murakoze cyane. Ntabwo nanjye navuga ibitandukanye n'ibyo kubera ko mu buzima busanzwe uburyo nabayeho n'uburyo nawe yabayeho tutarabana aho nta mateka akomeye adasanzwe twafite kubera ko nari mfite ababyeyi n'ubu ndabafite nawe yari afite ababyeyi nubwo ubu ngubu batakibafite ariko abanjye nibo babyeyi be kuba abamubyara batakiriho ariko abanjye niba bafite n'ababyeyi be nanjye kandi ndi umubyeyi we ku rundi ruhande ni umudamu wanjye ariko kandi nshobora kureberera nk'umwana kuseka rero uyu munsi uzajya unyita dadi nta mateka adasanzwe rero dufite kuko twari abana basanzwe bavutse bisanzwe mu miryango barakura bisanzwe bariga uko dushoboye uko twashoboye kwiga turiga nk'abandi bose ahubwo wenda amateka nyine arimo adasanzwe nayo ngayo yaravuze nyuma yo kubana nyuma yo kubyara tugapfusha mu buryo butunguranye hanyuma hakanyuraho igihe kinini tutarongera kubona umwana ibyo ngibyo ni amateka asa nkaho twebwe yadukozeho ariko njya nkunda mbivuge mu buryo nk'ubu ngubu ntabwo yego twebwe twabuze umwana wacu ariko kandi twe twari abambere kubura umwana ikindi hanyuze igihe dutegereje ko Imana idushumbusha hanyura imyaka 3 si twe nanone twategereje imyaka 3 nk'aho ariyo myaka myinshi hariho abandi bafite ikibazo bafite imyaka 10 bafite imyaka 20 bagitegereje sibyo niyo mpamvu njya mvuga ngo ibyo ngibyo kuri twebwe byaragashuri gatoya reka mvuge wenda nkite gardien hariho n'abandi bari muri secondaire y'ibibazo cyangwa se y'ibigeragezo cyangwa se y'ishuri ry'Imana kuko ibintu bitubaho burya byose bituruka wenda ku bushake wenda bw'abantu batatu cyangwa ibintu bitatu Imana iba yashatse ko ibintu bitubaho ubundi hari n'ibintu Imana idashaka ko bitubaho bikatubaho kubera amahitamo yacu nk'abantu ikindi ni uko hari n'ubwo ibintu tutabihitamo n'Imana itanabishaka bigaturuka ku mwanzi bikaba muri ubwo buryo ariko icyo abantu bareba cyane ni iki ese iyo ikintu kibashikiye gutyo kikaba murabyakira gute murabyitwaramo gute gupfusha umwana ni ibisanzwe abantu bajya bapfusha ariko umaze gupfusha Imana urayirejegitinga cyangwa se urayitotombera kubera ko
ntuba mu by'ukuri uba ukwiye kwegera Imana cyane ahubwo kugira ngo ubashe gusobanukirwa si ibintu byabaye kubera ko Imana yabishatse, byabaye kubera ko byaturutse ku mwanzi, byabaye kubera ko byaturutse kuri njye, bimeze gute sibyo? Ibyo ukabitekereza warangiza ugafata ikindi cyerekezo ugiye gufata. Ayo ni amateka twebwe yadukozeho aratubabaza, ariko nubwo yatubabaje ntabwo yaduciye intege. Mbabwiza ukuri ntabwo yaduciye intege. N'abantu batuzi hanze ngira ngo ntabwo ubuzima bwacu bwa nyuma yo kubura umwana no gutegereza igihe kirekire ntabwo byigeze bihindura imiterere yacu, imivugire yacu hanze, uburyo dukorera Imana, uburyo ntibyigeze bihindura. Ndibuka ngira ngo n'igihe umwana wacu apfa yari ku wa mbere, ku wa kabiri turamushingura, ku cyumweru twayoboye worship mu rusengero kandi twari twuzuye umubabaro, ariko nyine tukumva uko byagenda kose tugomba guhagarara nk'abakristo kubera ko tuba muri alarme, kandi alarme ni itsinda hano hanze rizwi nk'itsinda rijya ritabara abantu benshi bagize ibyago. Noneho twari twaragiye ahantu henshi dutabara abantu benshi, twagerayo tukabahumuriza, tukababwira amagambo y'Imana, noneho tukibaza uyu munsi noneho uko bitugarutseho tugiye guceceka se? Turaceceka tuvuge ngo nta magambo tugifite? Oya, reka tugende tujye ku worshiping. Twarabikoze guhera icyo cyumweru, twarabikoze icyumweru twabuzemo umwana, twarabikoze dufite tunakomerezaho n'ubuzima kabisa buhita buba ubuzima busanzwe, nta hantu twigeze tuba ku buryo umuntu yahura nanjye akabona ndi umuntu ubabaye. Oya, rero uburyo impamvu wenda tuvuze iyo story ntabwo ari uko twahuye n'ikintu gikomeye kirenze abandi batahuye nabyo, ariko icyo twahuye nacyo nyine kiri ku rwego rwacu, hariho n'abandi bahuye n'ibindi birenze, ariko icyo twavuga tugerageza kubinsipayaringa, ibitubaho byose Imana ibibireba, ibibizi, nta kiyitungura. Twebwe biradutungura ariko yo nta kiyitungura. Bivuga ngo ikintu cyose kikubaho, byaba ari ibigendanye n'umuryango wawe, byaba ari ibigendanye n'akazi kawe, byaba ari ibigendanye n'abana bawe, ibyo byose bitubaho ariko Imana ibibireba. Ushatse rero wakwisunga Imana, ukegera Imana cyane kugira ngo izajye iguhishurira ikigambiriye ku buzima bwawe cyangwa ku muryango wawe cyangwa muri ministry yawe. Rero uko umuntu ahura n'ikintu gikomeye, ihita ushaka akamodoka kihuse wirukanka kakugeze ku Mana aho Imana iri kugira ngo ibashe kukwereka ikigambiriye, kuko hari igihe Imana ikora ikintu wowe utazi ikigambiriye bikaba byaguca intege bikagutera gupanika, ariko uramutse nyine ufasha yihuta ukiruka ukayegera, ikwereka nk'inyuma ya kiriya kibazo, yakwereka inyuma ya kiriya kibazo ukumva watekanye, ukumva umerewe neza kubera ko wamenye ikiri inyuma ya biriya bintu. Nibyo rero ndakangurira vraiment abandi bantu, baba ari imiryango, hari abo tuzi bari muri iryo shuri, reka nigite ishuri, kandi hari abarigejeje kure, hari abageze muri kaminuza yaryo. Twebwe wenda twari nko muri gardienne cyangwa muri primaire. Abo bantu nabo hari abo tuzi, hari inshuti zacu, hari abavandimwe bacu tuzi. Mu by'ukuri turabihanganisha kandi tubashishikariza mu by'ukuri kudahwema, kudacika intege, kutarekera aho ngaho gusenga no kwegera Imana, kubera ko Imana niyo igikora ibintu byose kandi ikabikora mu gihe cyayo. Twarandogoye ngira aya nta kibazo. Ikiganiro ni Meet the Successor, tugiramo topic tugenda tuganiraho zitandukanye. Urubyiruko hari etape rujya rugeramo rukava kuri ugashaka kuva mu gihe cy'ubusore rwinjira mu gihe cyo kubaka umuryango. Muri iyi minsi hari ingo nyinshi ziri gusenyuka. Iyo ugerageje no kureba ku ruhande rwo mu gihugu, usanga muri statistique usanga hari ingo nyinshi ziri kugenda zisenyuka, ugasanga izubakwa nka 1/2 n'ubundi ziri kongera zikagira. Ni ubuhe buryo bwiza ugerageje kureba, ni ubuhe buryo bwiza mutekereza? Hari ibintu byinshi tubigiraho, niyo mpamvu turi kubibabaza. Ni ubuhe buryo bwiza mutekereza, mubona urubyiruko rwagakwiye gucamo, nihe nzira nziza mubona
bagakwiye gucamo cyane kugira ngo bagire umuryango urambye, umuryango ntibasezerane uno munsi ngo mu gitondo gikurikiyeho batandukane? wenda ntangire. Love is above everything. God himself said love is all we need. Love is above everything. God himself said love is all we need. Loving God, loving each other. Make the joyful sounds of praises with our friends. Ntabwo tuyibuka, ariko impamvu mise nkaririmba, icya mbere kibaho ni urukundo. Iyo ukunda umuntu, nigeze kubivugaho kare, uhora umugirira positive feelings. Uhora wumva nubwo yakora amakosa, kumva yayakoze nyine yamugwiririye, ntabwo ari cyo yashakaga gukora, kubera ko uramukunze muri wewe. Urukundo ni ikintu gikomeye abantu badashobora gupfa gusobanura wenda mu buryo bumwe busobanutse. Abantu ntibakundana, ariko nubwo dukundana ntitwirengagize ko uyu nguyu agira amafuti, agira amakosa, simbyirengagize. Nawe ntiyirengagize ko ngira amafuti, ngira n'amakosa atandukanye. Ibyo bizampesha kumwihanganira igihe cyose yakoze ikosa runaka, igihe cyose yakoze akantu kakambabaza, bizantera kumwihanganira. Ariko niba uyu nguyu umukunda, ariko nkaba muri nge nzi ngo ni umuntu uhora ari perfect, tuzashwana, kuko ejo azakora ibindi mbone akoze amakosa, ntangire kumushwanira, bigende ibindi birebire. Ariko reka mukunde, ariko kandi menye ko hari weaknesses afite, hari na side yindi ashoboye. Icyo ni icya mbere cy'urukundo. Ikindi mbibutsa ni uko isi tubamo ubundi ni isi itwarwa n'ubutware bw'umwijima. Buriya nimuzajya mubona ikintu cyiza gikorewe mu isi, mujye mumenya ko icyo kintu ari igishyitsi, ntabwo ari ikintu cyo mu isi. Ubundi isi, muribuka igihe Satani Imana yamwangazaga, reka mvuge gutyo, yaravuze ngo ubonye ishano, ugushije ishano wasiwe, sibyo? Kuko umanukiwe n'umwanzi n'umubi akumanukiye. Bivuga ngo hano mu isi tubayeho mu butware bwa Satani. Sinzi wenda abantu bashobora kubyumva ukunda, ariko njye mfite uko ndimo kubyumva muri njye. Tubaye muri realm, muri atmosphere iyobowe n'ubutware bwa Satani. Rero kuba turi ahantu mu isi twarwa n'umwijima, kuhakorera icyiza ni miracle, ni igitangaza. Ariko kuhakorera ikibi ni ibisanzwe, sibyo? Turi mu isi rero twarwa n'ubutware bw'umwijima. Ariko nubwo bimeze gutyo, nk'abakristo, uretse no kuba nk'abakristo, nk'abantu bahuye bashaka kubaka umuryango, sibyo? Umwe arashobora kuba atari umukristo, undi ari umukristo, murashobora kuba mutari n'abakristo mwembi, ariko kubw'inyungu zo kubaka umuryango wanyu, kugira ngo umuryango ubeho, ukomere, wororoke, habeho koroherana mu buzima, koroherana, umuntu akumva aroroshye imbere ya mugenzi we, nta mwere uhari, twese dukora ikibi, nta mukiranutsi uhari, twese niba ndara mu kabare ngasesagura umutungo, nawe hari ibindi ukora nabyo bibangamiye umuryango, ariko hamwe n'ibyo twese tubihuriza hamwe, dukosora ibyo tugomba gukosora, hanyuma tugire ahantu duhurira, tudemare twubaka umuryango wacu. Njyewe nuko nkuko mbitekereza, nta kintu na kimwe mu isi gikorwa mu buryo buri perfect. Ibintu byose biba birimo ibibi n'ibyiza, ariko nyine abantu bakwiye kwishakamo ubushobozi n'imbaraga
bwo kubasha gusuporta gukontorora biriya bintu byose bigenda bidushikira. Hari abantu benshi bagenda bagira impamvu zo gutandukana n'amakonflict, ari n'abadatandukana bakagira amakonflicts adasanzwe mu miryango. Ibyo byo ni ibisanzwe. Aba bana nanjye uyu nguyu hari umunsi umwe tujya tubyuka umwe yerekera hari undi yerekera hari, sibyo? Ebana nkaba najya no mu kazi ebana tutanavugana. Ibyo ndabivugira ku itangazamakuru kuko ibyo byose ntabwo abantu badukurikiye bazi ko turi abamarayika. Ntabwo turi abamarayika. Hari ahantu tugera tukagira ama dispute, ibintu tugatongana, ibintu tukavuga ibintu ntiduhuze, sibyo? Tukaba twanarakarana. Hari nubwo Satani yo ntinatinya ishobora no kudukubita akantu gutya no mu gitondo tugiye no mu materaniro, bikanagorana nyine urumva tugahura n'akantu gatuma bitugora. Ariko haba hariho uburyo tugomba guhita dusetinga bwo kwicara tukareba uburyo dufixinga ako kantu. Hari impamvu rero zikomeye ubu ngubu mbona njyewe zituma wenda abantu bagirana ibibazo. Ni impamvu ya mbere ni bya bindi yavugaga ko abantu bashobora guhura bahujwe wenda n'ibifatika n'ibintu, wenda akankundira kubera ko mfite amafaranga cyangwa nanjye nkamukunda kubera ko afite amafaranga. Birashoboka. Iyo rero ubwo bushobozi butagihari akenshi hakunda kubaho nyine ama conflicts. Ariko nkaba nsaba abantu, birashoboka ko wakundira umuntu amafaranga, sibyo? Ariko ngusabe niba ari nacyo wamukundiye umugabo wawe cyangwa umugore wawe, at least ubu nyine numara kumva iki kiganiro tangira wishakemo urukundo rudashingiye kuri bya bindi. Ukunda umugabo wawe cyangwa ukunda umugore wawe bidashingiye ku byo urimo ureba afite, hanyuma ubuzima buzakomeza. Ikindi nta kibazo, nta kidasanzwe kibaho. Habe nubwo ikindi abantu bakunda guhura nacyo ni ikintu kijyanye no gucitingana. Umuntu kuba yaca inyuma mugenzi we, nayo ni impamvu nini ikunda gutuma wenda abantu bagirana ibibazo. Ariko nabyo birashoboka ko umuntu yabyihangana. Birashoboka ko byabaho umwe akabikora mugenzi we kandi mugenzi we akabyihangana. Nabyo ni ibintu ahubwo mwakwicara mukareba impamvu yabibitera, yabituruka akaba ariyo mureba, akaba ariyo mukosora. Noneho urugo rwanyu rugakomeza, mukarubumbatira, mukaruhisha, mugakomeza ubuzima. Wenda yanyunganira navuze n'ibintu byinshi. Njyewe ndavuga amagambo make. Icyambere Bibiliya iravuga ngo urukundo rurusha imbaraga urupfu. Ibyo ni ibintu byonyine ubitekereje umva ko urukundo ruri hejuru ya byose. Urukundo rurakomeye nk'uko twavugaga, urukundo twaremye muri ya ndirimbo, urukundo ruruta ibintu byose. Icya kabiri nk'uko yavuze, urukundo rutuma utabona amafuti ya mugenzi wawe. Kandi byanga byakunda abantu babiri bahuye bakuze, byanga byakunda bagomba kuba umwe afite imico y'iwabo undi afite imico y'iwabo. Iyo mico iratandukanye. Ntabwo iyo ushaka gufata iyo mico y'iwanyu uyihuze n'iwanyu mutarakuriye hamwe ntibyahura. Iyo bitahuye rero hari bimwe iwanyu mwumva ko ari ukuri, iwo batumva ko ari ukuri, muzakucurana mukibana minsi ibiri. Ibyo ntibizavamo. Ahubwo ikintu cya mbere nabwira abantu, ikintu cya mbere uziga mu kanwa kawe niba umugabo n'umugore, sorry ni ijambo rito. Kandi nk'umuntu naravuze ngo ikintu cyose nzanyamukora nkumva ntikimushimishije, babarira. Babona ni ijambo rito, ariko sinzi impamvu rijya rigoranye kandi ari ijambo ritoya. Uzi ko umubwiye ngo mbabarira nubwo wavuga ko amafuta ameze gute, mbabarira ajye kubabarira. Keretse wenda ari ikindi gushaka arakubabarira. Nawe wavuze uti mbabarira. Kuko ntabwo turi amareka nk'uko yabivuze. Hareka tukavugana ibintu ntibihure, twumvikana ku kintu kimwe ntibihure. Afite ideye n'umukuru afite imyaka y'ubukure nawe afite imyaka y'ubukure. Twahuze ikintu ntibikuvemo. Akivuga byanga byo kuba umwe uvuga ati ewa nta kibazo ngenda seta. Cyangwa nuko tumvikanye mbabarira nakoze amakosa. Iyo bigenze gutyo nta kintu kidashoboka mu buzima. Cyangwa no kwihanganirana. Amafuti ya mugenzi wawe nkuko nababwiye umuntu ukuze bose agira amafuti ukayihanganira. Nk'ibyo yaravuze nko gucitingana ku rugero. Nta cyaha kibaho umuntu atababarira. Kandi ikindi cyongeyeho menya ngo niba tuvuga umugabo gucitinze cyangwa umugabo gucitinze, hari abandi bantu nibwo buzima babayeho. Hari undi mugabo noneho ufite nk'abana niba 8
barindwi ataraba umugore kandi abizi haka umugore atuje aricaye abatse nkeneye kubaka aricara atuje kandi arabizi. Dushimye Imana kubw'uyu mwanya twagiranye twaganiriye byinshi. Nishimiye ko hari ibintu byinshi hari umumaro bizagirira urubyiruko bagenzi banjye kandi bakagira byinshi biga. Ntekereza ko ari ikiganiro Imana yanyuzemo kugira ngo ibwire benshi.